gusuhuza waramutse bimeze bite ni sawa cyane wa gatatu mwiza iherukana ku wa mbere kwa buri waranywe sinza ahantu wagiye ejo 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 nta hantu nigeze njye none se ku ejo gahunda arakandi kagahunda nari ndi mariko ka online ntabwo nigeze ntarabuka ahubwo ndatarabuka uyu munsi no munsi tayari ku isaha isa 9 ndataruka rwose twizere ko nabadukurikiye bameze neza cyane abakurikiye B Plus TV ikigano ni man of the match n'ubundi nk'ibisanzwe episode ya gatatu ubu tugeze kuri episode ya gatatu no munsi rero nabwo ntago tujya dutinda abantu urabizi ko tudatinda mu makoni dufite ingingo zigera kuri eshatu n'ubundi segment zacu barabizi ni sports trending no munsi turaza kureba abakinnyi bashya ikipe Rayon Sport imaze kwibika imaze kwibikaho wagera ku 10 rwose abakinnyi ugomba kuzambara murera abantu 11 ubwo baba 10 uko twongiyemo na wundi abakinnyi 11 birukana 10 basezerera 11 ni squad yose bivuze ngo Rayon Sport iri mu kazi kenshi turaza kukareba ku gace ka sport trending hanyuma mu gace ka games promotions turaza kumva mayor wa karere ka Gicumbi atangaza budget sportif ya karere kose ya discipline za sport zose zo mu karere ubwo ni handball imikino bafite ikomeye byose handball ni football yego ni athletisme harundi bagira bafite akipe y'amagare bagira bafite volleyball nawo araza kubigarukaho ya kaminuza y'Igicumbi nayo igiye kwiyandikisha muri championnat volleyball ubwo byose araza kuba bigarukaho yego ubwo ni mu gace kacu ka game promotion twahariye indi mikino itandukanye na sporo y'icyiciro cyambere cyangwa se na football y'icyiciro cyambere hanyuma tuze kuza no ku ngingo yacu y'umunsi kata mu mupira uno munsi turaza kureba ku ikipe ya Rayon Sport n'ubundi turatwahereyeho turaza kureba se nyuma yuko ikindi gihe Rayon Sport yigeze gukora umweyo muri squad yayo igihe yigeze gukubura cyangwa se gufata abari ifite ikabashyira ku ruhande kazana abandi byatanze umusaruro ki cyane izengaruka byayigezeho nziza cyangwa mbi byose byose turaza kubireba turaza kureba ubwo Rayon Sport yasezeye 2018-2019 niyo twavuga niyo yagibaye niyo Rayon Sport ubona ko tunavuga ko yabaye niyo nziza yabaye aho yageze mu matsinda ese ko ikipe yose dusa nkaho kugeza kuri ubu turaza kwibaza abakinnyi bayikiniye ububari tuze no kureba abakinnyi iri kwinjizamo ese tubi balance turi kumwe na Romario gakora iyo ngingo araza kwidufasha cyane Abdul Jabbar umwe mu basaza amaze imyaka 18 muri media ubwo umwana aserebura isabukuru imyaka 18 ubwo umwana wavutse icyo gihe wavutse akora inkuru aho ni muri media pana mu mupira umwana wavutse akora inkuru ya mbere ageje imyaka y'ubukure ubu nawe ari muri media ubu nawe ari gukora akazi nawe ari gukora yarangije secondaire nawe yatangiye kwinjira mu mwuga urumva ko ni umusaza afite byinshi aturusha araza kuba atuganiriza kuri iyo ngingo ngira ngo ikiganiro cyacu nuko cyubatse reka dusabe Jeff na Ferdinand badutangije ku gace kacu ka mbere ariko sport trending yego Good. Ikipe ya Rayon Sport Saddam ku isoko ryigura n'igurisha no mwaka rigaragaje nubwo abenshi yagiye mbere. Yageze yariremye mbere. Nubwo bo ibya donc ihaho yavanye ku isoko nubwo abafana bayo bona ko ntabwo banyuzwe. Ntago abenshi kandi nk'umubyeyi ashobora kubona agiye ku isoko kugira ngo yenda araza kuzana agatukura ukabona azanye roboti y'intoryi. Kera twazitaga ari intoryi ngo ni inyama z'abacyari zababarira uramenye uramenye ntabwo isoko uburyo Rayon Sport yagiye ku isoko yatinzeyo cyangwa se yavanyeyo umuzigo munini ariko ubona ko ntabwo abareyo nyine barabakomveki nicyo nihaho yavanye ku isoko yego duhere ku bakinnyi yabanje kugira ute kwinjiza mu ikipe yabo ubwo barangajwe imbere n'umuvandimwe yitwa Ndekwe Felix niwe uheruka gusinyira ikipe ya Rayon Sport ubwo yavuye muri Kigali hanyuma hakurikiyeho bita Iraguha Haji
yavuye muri Rutsiro eh ubwo turi kujya ngo nabakunzi ba Rayon Sport bagende bareba abayo masura mashya kujya bamanze bamenye abakinyi basinyishije hanyuma wa gatatu yitwa Rafael Osalue wavuye muri Bugesera ubwo nawe yaje yiva asanga abandi hanyuma wa kane yitwa Mucho Didier Junior Mucho Didier Junior uyu nawe yavuye mu ikipe ya Bugesera azana nuwo bitagana ijuru Elia nawe avuye muri Bugesera ubwo hanyuma hariwo bitahirwa Jean Dodi wateje saganye cyane muri Marine FC hanyuma hakaza ngenda Himana Eric wakinira ikipe ya Kiyovu Sport hanyuma hakaza Tiseng Arsene nawe muri Espoir yego akazaho bitakana Mugire Roger uyu nguyu avuye muri yavuye muri Heroes nuwo bita Ishimwe Patrick bana bazu umupira hanyuma umuvandimwe wavugaga yitwa Mbirizi Eric Mbirizi riyabwo Mbirizi Eric mbonye no muri Final Squad ya y'u Burundi zakina qualifiers cyangwa se playoffs zo gushaka itike kujya muri cyane mbonye no bamuselectinze mu bamediateri ba listi maze gusohoka mu kanya ya nyuma ndizeje bamaze gusohora na warimo hanyuma nabasha Siri nimubona Emery uramuzi kadogo eh ubona ko rero kuba arimo nabyo ni ikintu cyiza cyane ubwo turaza kuyisesengura ingingo kuko muri games muri sport trending yacu tumanza kureba ibyo turi buvuge mu gice cyacu cya gatatu ubwo abakinnyi bagera kuri 11 11 ngira ngo kuri wowe ni nabakinnyi wabonye gute ni Rayon Sport uri kubona gute muri uyu mwaka bo ndebye kuri liste y'abakinnyi 11 Rayon Sport maze kwinjiza na bivuga mu buryo bubiri hari uburyo bwo kuba ushaka kubaka ikipe y'igihe kirambye donc uvuga ngo sinshaka resulta yihuse ushaka kubaka ikipe izatanga umusaruro mu myaka itaha cyangwa se sezo zitaha paningi tugiye kwinjiramo ubundi buryo ushaka kuba ari uburyo ushobora kuba utazi ko ari bwo ugiyemo ukabuguza abakinnyi ariko ukishyiraho pressure kushaka igikombe cyangwa se ushaka ibikombe cyangwa se ushaka kuba mwiza kuri rwego rwa Afurika ubundi buryo bwa gatatu bushoboka ni kwa kurushaho kuvuga uti wenda reka njye muri system ivuga ngo udafite arya nk'umurwayi sibyo kuko yurebye maturity y'abakinnyi bafite usukuyemo wenda ngenda Imana Eric ni uvuye muri battle yo gushaka igikombe cya championnat ari muri Kiyovu wareba undi wenda wabona uri macho wana ushobora gutuma igikombe ni osaruwe urebye wenda imyaka afite cyangwa se n'igihe donc n'uburyo akina ubona akina nk'abagabo undi muntu watuma igikombe abantu baguze wenda wavuga uti Mbirizi Eric nta kibazo ashobora kuza akaba yahatana ariko abandi nta bana bavuye muri Heroes ntabwo ari umwana ushobora gukina match 15 zikurikiranye ntabwo bishoboka wabone no kumwica nanga mwana magambo Rayon Sport ntago iri kugurira igikombe nabafana babyumve ngiye nkurikije uko mbibona ntabwo abo bakinyi nako baguha igikombe vuba nyine ngo uhite uvuga ngo ndagishaka ubu ngubu wenda normal yaraza kudufasha ngiye nkurikije uburyo ndi kubona squad ya Rayon Sport ihagaze uyu munsi ni squad ushobora kugumana uyu munsi nabo bana kubasinyisha imyaka 2 ntago ngembyemera abantu ugomba kuba nk'itatu cyangwa 4 kugira ngo utegure apana isizo kuko nubundi iyo umuhaye igihe gito izare ziritwa mutumye zihuse cyangwa se wamugogora mwikoreje ntibikunde ni cyaje usanga wirukanye umukinnyi afite asigaranye se zimwe cyaje usanga utangiye kujya kuri pressure yo gutiza donc ntago bakoze projet sportif ubwo bakoze projet ya resulta mbona rero Rayon Sport abafana bayo bareka abo bakinnyi babakira turano ko niba baguza abakinnyi benshi muri 11 twabonye abenshi baracyari batu bari mu 25 mu 23 bareka bagategereza ariko niba ajya kuri pressure ngo igikombe baragishaka ntago napfa kuvuga ngo Rayon Sport ndashyira ku gikombe se zita kubera ko hari ingingo agiye muri Rayon Sport kandi abakinnyi yarafite muri Kiyovu ubagereranyije n'abo Rayon Sport izaba ifite muri 11 twashobora no kuza kubipanga ntabwo wambwira ngo azakora ibintu bibi donc muri ako gahe gato bizafata ya squad y'abakinnyi bashya bangana kuriya ngo ahita bafata abajyanye ku gikombe iyo ufasha abo yarafite muri Kiyovu harimo abari basanzwemo n'abandi bake baje biyongeramo bake cyane baza gufatanya n'abandi yari Abedi wari umazemo sezo amufata mu sezo ya kabiri amwongeraho Picu amwongeraho Benedata Janvier amwongeraho n'abandi bagenda Imana Eric ariko ari abandi ari abakinnyi baza basanga abandi bari basanzwe bahamye muri 11 baraho ngaho ariko umunsi reyo turaza gukora 11 umwanya nitudukundira uraza gusanga mu bakinnyi 11 abari bo basanzwemo ntabwo baza kurenga batatu
Yego turaza kubigarukaho cyane iyi Rayon Sport ifite ingingo ikomeye. Reka twinjire muri ka gace kacu ka Games Promotion ngira ngo Ferdinand na Jeff badufashe twinjiremo ubundi tumenye ibiri igicumbi. Well, gicumbi nk'akarere ni kamwe mu turere navuga kuno mwaka katagize ibihe byiza muri discipline zose naho yari irwarije muri handball ntago byakunze ubwo urumva rero ikipe bagomba kongera gufata izindi ngamba bagomba gufata izindi ngamba kubera ko muri handball ntago bagize umusaruro mwiza ejo bundi baviriyemo ku mukino wa nyuma ariko navuga ko rezi nziza bagize habwo navuga nti urebye kuri gicumbi n'imbaraga bari bashyizemo n'uburyo ari sanswe itsinda mu police kuri giye navuga ko bitakunze so meya w'akarere ka gicumbi abantu bari bafite ubwoba bavuga ati ikipe ya gicumbi FC ubwo imanutse mu kicoro cya kabiri ikipe bagiye kwisenya bashyire izindi imbaraga mu zindi discipline niko byavugaga abanya gicumbi niko bavugaga bavuga ati ikipe iragiye irarangiye tugiye gushyira imbaraga muri hendi cyane cyane ko uyu meya yakiniye ikipe buriya ya police handball club yego urumva ko ibijyanye na handball yarabikundaga ariko na football arayikunda abantu rero bagira ayo matsiko bati si gicumbi ubundi umwaka utaha irabahite birarangiye ese ndi kugira gicumbi itagikomera wenda wo gukunda kujyayo gicumbi impamvu itagikomera navuga ko abantu b'igicumbi bakunda bazi umupira ni bake kurusha abatawuzi abari mu gicumbi tuvuga ko abagesera ari bo bazi umupira kurusha gicumbi ikipe ya gicumbi nuko kandi aho zakivu zavukiye nyine umva ikintu haba ikintu nakita nk'amahane iyo nuko ngo iyo ikipe iri gutera imbere havamo amatiku iyo iri gutsubira inyuma naho havamo amatiku nuko ngo ikiza ni iki bizagenda bitese nayo izahindura izina se ntago bajya banyurwa niko twabyita ariko umbona ko ni karakteri ariko nge ntago nabishyize ku baturage uko abaturage ikipe iramutse itsinda burya yo utsinda icyo umuntu yakuvuga cyose nta kibazo ariko yutsindwa ubutanze shamba hariya rero yutsinda hazamo namashyamba uhoya nta kibazo ikipe itsinda nta kibazo nese nka rero turi kuvuga namakipe nka za Kiyovu hari amakipe azirusha kubamo amashyamba ariko ikipe itsinda na wa muntu ufite ishyamba arahanahira tuvuga urugero nka Kiyovu kuneri hagaze uyu nguyu ni ikipe yatangiye kuva Juvenal yaza bavuga ngo happy ngo bamutega imitego sibyo ariko result imaze kuba positive nta shambure yabonetse y'abantu bakritika ruvuga ngo gicumbi ahubwo meya azashaka uburyo ikipe igomba gukomera nyine ikagira ubushobozi bwo kugura abakinnyi bashobora kuyifasha kuba mu cyiciro cya mbere kimwe ushobora kuyifasha kuba yatangishimo yatsinze apel yatsinze reyo igicumbi abantu bagaseribura ari kuvuga ngo nitsinda ngo azazemo amashyamba ntabwo nago twabyumvikana none tuzabigarukaho ni gute ikipe ishobora kumara imyaka icumi ikambakamba kandi cyane itandaraje kandi nari ikipe y'akarere cy'ambere akandi kuri mu cyakari ibimeze nk'iri kuri borodi so rero tuzabireba tuzafata umwanya wenda mu byo twavugaho meya atashatse gutangaza kuri mikro nuko nk'ikipe ya gicumbi ya FC babayihaye bije ya miliyoni ijana miliyoni ijana mu cyiciro cya kabiri umwaka ushize yakoresheje angahe byari nka 50 ariko ijana mu cya kabiri ijana ni make kuko oya ijana niyo za etenseri zakoresha kandi etenseri rwa kinyo komeye sanirezi yakoresheje ijana 20 mu cya kabiri nta rukari zahatari ziba ariko kuriya rukari nizo zitwara amafaranga menshi niba utabizi ijana ndumva arayo reka tumanze tubumve muri Games Promotion yacu twumve icyo akarere nk'ubuyobozi bagene bateganyiriza amakipe cyangwa se discipline zitandukanye muri siporo hanyuma turaza turi batatu Romario nabonye amaze kuhagera hanyuma aze twinjire muri kata yacu mu mukino muri yangingo nyirizina reka twumve meya Nzabonima Emmanuel umuyobozi w'akarere ka Gicumbi murakoze cyane nkuko mwabibonye ntago ari handball gusa dufite handball abahungu n'abakobwa tukagira ikipe zafite ubumuga mu byiciro byose dufite na football n'ubundi nubwo yamanutse mu cyiciro cya kabiri ariko nayo twayishakiye ubushobozi twayigeneye ubushobozi twumva nijyamo uburyo bw'imiyoborere mizima tugashaka abakinnyi neza twumva uko bizagenda kose tuzagaruka rero nta na hamwe tuzareka yaba muri atletisme imikino yose dushaka kuyizamura kuko tuzi neza ko imikino yongera ubusabane yongera kwishima ariko bino none bizamura n'impano kuko kuri ubu ngubu umuntu ukorera siporo neza yaba abakina muri polisi yaba n'abakina muri gicumbi
hari bice babona yenda bitajyanye nuko babyifuza hamwe na hamwe ariko nemera ko sport yagutunga nk'umuturage muri rusange nk'umuntu yuko boro ikita futbol yaramanutse haba ari gahunda yo gushyira imbaraga cyane muri handball noneho ezaje gahunda muri futbol zikabazagabanya nuko oya ntabwo nibyo nakomojeho namukanya twebwe dese twarangiye no gutegura ingengo y'imari amakipe yose uko tuyafite twagenewe ubushobozi kandi ubwo bushobozi twabumenyesheje amakipe yaba yaba football twagenewe amafaranga ndatari nko kumvugira hangaha yaba n'ikipe y'abadamu y'inyemera na vore ayo makipe yose buri yose ifite ingengo y'imari yagenewe kandi twagiye dutekereza ku ngengo y'imari mu by'ukuri yafasha ntabwo twifuza rero umuntu uzakinira gicumbi FC cyangwa se inyemera cyangwa se zari zose na handball wagira ikibazo mu mihemberwe cyangwa se mu byo bemererwa twumva rero nta kipe turiteganya kureka ndetse ibyo mbivuga twarangije no gutora ingengo y'imari amafaranga twashyizemo nta kindi nta mbaraga nta ntege tuzacika tuzakomeza dushyigikira imikino yacu ntaho tujya tubona nko mu turere nka Gisagara ugatereka dushyira imbaraga gusa muri vore kuko niho hagaragara impano cyane gicumi no haza kuko impano nyinshi cyane ziri muri handball aho ntihazaho n'ubundi kuvuga tuti za mpano za handball tutarizo dushyiramo imbaraga cyane kurusha futubara n'ubundi akenshi impanuka izamuka oya nta buri ibyo ari byo byose nk'umufana nanjye ubwanjye wa futubol ntabwo nemera ko futubol igira abafana benshi uramutse yikwiye igicumbi rero ntabwo wakemeranya wahuza n'abanyagicumbi benshi numva tuzakomeza kuyishyigikira na handball tukayishyigikira birumvikana Gisagara kwa isemo vore ubwo niko babishatse bafite n'ibikorwa remezo n'ubundi bibafasha gushyigikira vore urabizi ko bafite gymnase bafite n'ibindi natwe ubwacu aribyo tugiye guteganya kubaka kandi nk'ibibuga bihuriyeho imikino yose mu byo tutababwiye nuko hari n'ibibuga bya vore basket na handball tugiye kubaka twanegereye kaminuza ya Utah igiye gufata ikipe ya vore kugira ngo nayo iyishyire mu marushanwa rero twumva tudakwiye kucika intege tuzakora ibishoboka byose dushaka abafatanyabikorwa abamutwana babonye batangiye no gushyiramo yabo kugira ngo n'amakipe yose azamuke twemera ko impano zishobora kuba kuboneka mu magare zishobora kuboneka muri futu zishobora kuboneka muri handball aho hose tuzashaka icyo tugamije ni kugira ngo ufite impano ibyazwe umusaruro abone aho ayikoresha yendi mu byarire inyungu amona umusaza tuve muri games promotion twinjiye muri kata yacu dufite agasegima kitwa kata mu mupira aho tureba kata zikoreshwa ese ikipe ubundi iraganaye cyangwa se uyu muntu aragana bitewe n'ingingo twafashe reka tumanze tukwakira muri studio za B plus murakoze cyane Jonathan urakoze cyane Sadamu urakoze Sadamu uramubona n'ibitabo hariya yasomye araruha ubundi ufite ikiganiro ugomba gukora research kugira ngo umeme n'aba viewers audience yawe bakurikira babone ko wakoze ubushakashatsi mana kujya kuvuga ibintu bidafite facts mu kanya twahoze tuvuga ukuntu uri kuzuza anniversaire imyaka 17 uri muri media nayujuje tariki 30 z'ukwezi kwa mbere niyo mbonaje kuko itariki 30 z'ukwezi kwa mbere 2005 nibwo nogeje match ya mbere niyo ari test yanjye ya mbere kuri Contact FM abibuka wenda ngo njya ngo shuko wari utaranavuka simbizi ibiri gatanu yaravutse nari mfite imyaka ingana niyo ugize 2005 yes Rayon Sport ikina na Motema Pembe iyo match ni December mbere gato igikombe cy'isi yes dare club Motema Pembe Rayon Sport ikinira i Kinshasa iyo match nayogeje ndi hariya kuri Cher Robert ndebera kuri televiziyo mbere nari nafashe umwanya wanjye wo kwitegura kora ngo ati niyo test yawe nubwo ngo nibwo official yes officially nibwo navuga ngo nibwo natangiye itangazamakuru flash nayo ibayemo nk'amezi nk'abiri bahita bandekita muri Contact so niyo mpamvu ngo kuvuga ngo natangiye neza itangazamakuru flash ari muri stage na bahise bantwara muri Contact nakoze nk'amezi abiri nakoraga amakuru icyongereza nayo ntabwo nari ndi muri siporo so bahita bandekrita so iyo match nayo navuga ngo itariki 30 z'ukwezi kwa mbere 2005 nibwo natangiye officially umwuga w'itangazamakuru good ubwo urumva ko Romario imyaka 17 nyabuna ntabwo ari mike ubu mwana arangije segonderi umwana avutse icyo gihe afite ibintu yakubaza ukabimubwira cyane
Natwe tuba twishimye kuba twicaranye n'umwe mu ba legend dufite muri media yacu. Ni nzigi uyitwitse ewa abakozi bari harakana ariko nshaka mbere ko twinjira Saddam harakana yavuze buryo hari kenshi bavuga ko Kiyovu yavukiye ibyumba onaga ari byo Kiyovu ni ikipe yavukiye Kigali ahubwo ihurahe n'abanyabyumba Kiyovu abamambure bayo benshi barabanyabyumba abamambure fondateri babo benshi barabanyabyumba nabayi sponsoringaga bayiteraga inkunga abenshi barabanyabyumba naho rero bayasubira ndirimbo yayo siko vuga ngo aremukura niko niko imeze ariko nakurikiye amateka yayo abasaza batandukanye turaganira bambwira ubu donc impamvu bayasosiana na byumba nukura kwa abamambure bayo benshi abafondateri bayo benshi bakomoka ibyumba abacuruzi bayifashaga abenshi wasanga ni inama yo kwifonda arabenshi niyo mpamvu buriya niyo mpamvu usanga n'ibyumba buriya ifite abafana benshi abayovu abayovu ni benshi na Bugesera burya burya Bugesera na byumba hawa yabafana benshi bari hari uduce bita twa Kibali duce no mu rukomo buriya abenshi na abayovu na abayovu abenshi ubona ko cyane cyane bo mu idini ya Islam usanga kenshi bo bashyigikiye Kiyovu Sport twinjize mu ngingo rero ingingo yacu y'umunsi no Mario twifuje kugira ngo tubane tuvuga ku ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe no sezo isa nkaho yatandukanye n'abakinnyi benshi. Palaporo ya Rayon Sport dusanzwe tuzi yubonye umubare w'abakinnyi 11 12 basezererwa cyangwa batandukana n'ikipe yabo utandukanye nawe ufite amasezerano cyangwa se urangije amasezerano twaherukaga kubona iyo Rayon Sport ndumva ari ya 2018 yagiye muri mu matsinda. Niyo yarangije amatsinda iri vitariho. Nayo meze nkaho benshi bahise bayivamo ubwo Saddam ndaza kubidusangiza tugende tubihuzahuza turibaza ati se iyi Rayon Sport ubwo iheruka biheruka kuyibaho igatakaza abakinnyi benshi gutya byagizeho izihe ngaruka mbere yo kwenda twinjira mu ngingo ni Rayon Sport uri kubona ifite iyi heritime nko mu myaka itatu ishize hari ikintu kimwe tugomba kubanza kwibuka neza muri iyi myaka itatu ishize ni Rayon Sport yahuye n'ibibazo bikomeye cyane administrative yego twagiye tubona habaho impinduka mu buyobozi icyo rero ubwacyo ni kimwe mu byagize ingaruka zikomeye cyane kuri Rayon Sport twibuke ko Sadate ajya kugenda yagiye hari ibibazo muri administration aba bayobozi bashya bayobowe na Jean Fidel baje basangamo ideni ya miliyoni zigera hafi kuri 800 yego yego ibi bwabyo birakwereka uburyo ari ekipe yari ifite ibibazo administrative ni ekipe yagiye igira instabilite muri squad yayo ariko bikurikije biturutse kuri ibyo bibazo byose ikipe idafite stabilite financiere ubwayo ni kimwe mu bibazo bihura nayo ikindi Rayon Sport ni ikipe yahungabanjwe cyane na COVID-19 iyo nayo ni kimwe mu bibazo yagiye ihura nayo nabyo byayihunganyije ariko ahanini iyo urebye ingaruka Rayon Sport imahura nazo ni ingaruka z'ubuyobozi butagiye utabaye bwiza ubu rero Jean Fidel yinjiye asanga ari ekipe ifite ubuyobozi ifite ibibazo byinshi icyo barimo gukora rero cya mbere ni ukubaka za structure tubyumvikaneho ko kugira ngo ekipe ibe yatera imbere igomba kubanza kubaka inzego zikora ziri active icyo ni kimwe mu bibazo ikipe ya Rayon Sport yatangiriyeho ntabwo burya kubaka structure uyubaka uyu munsi umwe ngo ihite itungana of course urabanza kurwana n'ibibazo byari bihari none utangire ubake ya structure ni Rayon Sport Jean Fidel akifata yasoje ku mwanya wa kare muri ya ko navuga ngo ni mini championnat cyangwa se mini tournoi nubwo yitwa gashaka rero yari nka tournoi isoza ku mwanya wa kare Rayon Sport umwaka wakurikiyeho baravuga ati reka tugerageze kuyubaka igura bamwe mu bakinnyi beza navuga nka Onana izana umusore Yusuf ni bamwe mu bakinnyi beza Rayon Sport yari yaguze malheureusement
ntago naho byaje kubagendekera neza ntago byakunze nka nka Yusefu kugenda kirikare ona na imvune yagize kubwange yo nkoze analyse yange mbona absence yabo bakinyi babo ko ibibazo bagiye bagira bagiraga hafi 80% y'ibitego Rayon Sport yatsindaga kubabura rero n'imvune za onana za hato na hato nabandi bagiye bagura ntiba babonamo umusaruro uko byari bikwiye nabyo biri mu byatumye Rayon Sport itagenda neza so ubu ukurikije uburyo Rayon Sport imeze ejo bundi basinye deal ya miliyari irenga icyari ni kikwereka ko noneho kugerekenye na mikoro babagaze neza ari nkeka bazayakoresha wenda mu kwishyura amadeni ntago bize yari wa kibazo igisigaye ni ukumenya ngo ese noneho twe Rayon Sport intege nya twagize ni hehe cyane cyane mu kibuga hanyuma noneho ni bande tuzana baza kuranforce Saddam buriya y'ikipe ireko yabakinyi 11 icyarimwe ikazanamo abandi nkabo ngabo burya kugira ngo izajye gufatisha ni ibintu bitwara igihe kuko urumva ni mwati ya ekipe yose nabo banduzanye birabasaba ko bagomba gukina nabo bagomba kumenyerana abasigayemo nkuko wabivuze urebye abashobora kuba titirere wenda ni onana ntazaba yakize ni yeseno na nashima wagize umusaruro mwiza mu gihe gito mugahe gato cyane eriya dabusa good ubwo Rayon Sport uko byagenda kose mu myaka nk'itatu tubonye isura yayo hanyuma Roman ndabyibuka icyo gihe wari ku gitangazamakuru kimwe cyanakurikiranaga shampiyona be Rayon Sport yatwaye cumi n'umunani cumi n'icyenda iyo shampiyona yayitwaye ikoze icyo bita nabyita nka kudepansa cyangwa se yakoze kurusi ica kuri APRFC yarishaga amanota 7 ni Rayon Sport yari imeze iki icyo gihe yari iri muhe mudi yo gutwara igikombe icyo gikombe ni irihe banga yakoresheje kugira ngo igikombe igitware mbere yuko wenda twinjira ijya gusenyuka niko nabyita ntabwo twabyita gusenyuka namwe turaza kubigarukaho urya Saddam harambwira abantu ko kugira ekipe nziza ni kimwe kugira abakinyi beza ni kimwe ushobora kugira abakinyi bafite urwego ruringaniye bagatwara igikombe kubera ko bagize ekipe nziza ndaza kubisobanura kugira ngo ugire ekipe nziza d'abord birasaba kugira stabilité financière kuba wabasha guhemba abakinyi bawe ibyo bakeneye ukabibona igihe kuba ufite abakinnyi bafite leadership babayobozi muri bo ubwabo ne doyen muri ekipe icyo ni ikindi kuba ubwabo bavuga bati objectif ni igikombe bose barabyumva kimwe umujyo rumwe umujyo numwe hanyuma bakaba abayobozi nabo barabyumva kimwe ikiba gisigaye ni ukumenya ngo ese abagize uko tumo tubyumva kimwe abakinnyi dufite barabyumva kimwe iyo rero bahuje icyo kintu bagatahiriza umugozi umwe igikombe kirataha niyo mpamvu navuga ngo ekipe ishobora gutwara igikombe atari uko yagize abakinnyi b'ibihangange cyane bamazina remere urugero rutoya navuga nka Leicester City itwara igikombe 2015-16 nari bajya gutwara kiriya gikombe si uko za Man City zitari zihari za Manchester zari zihari n'izindi ko batwaye igikombe so ibyo byose iyo bishyize hamwe nibyo bishobora gutuma ikipe itwara igikombe cyangwa ikakibura good bwo sadangira ngo watwinjiza muri iyo Rayon Sport ya nyuma yo gutwara igikombe ari nayo yagiye mu matsinda oya jana shakaga ngo byari bifatanya rise zimwe ariko iyo Rayon Sport niyo twabuze Rayon Sport tujya yarinze yagiye kuranya sezo abakinnyi benshi basanga bagiye rose damu ari butwibutsa abakinnyi ari ifite icyo gihe voilà niyo mpamvu nshaka ngo aze kugaruka kuri ba bakinnyi turareba na bakinnyi bari bameze bate karakteri yabo maturite ibyo byose kuko biri muri parti ya ekipe nziza Rayon Sport twaye igikombe cya shampiyona ndabyibuka bagitwaye neza kuri match yabereye ikire namara yabyo ibitego 4 iyo match twarayogeje abakinnyi bari fashe gutwara icyo gikombe harimo bake bari bari kumwe nayo mu matsinda ko nka urumwe ngujire ntiyari arimo icyo gihe yaje bavuye mu matsinda urugendo rw'amatsinda rurangiye bavuye muri kimwe cya kane Sarupongo yarataraza urumva
Donc nabakinyi bake bari mu matsinda kongera abandi bake baje ari nka ranfor cyane cyane mu gice cy'ubusatirize. Kuko ngiye byo mu bakinyi ari ifite cyo gihe. Ijya muri ijya mu matsinda nta n'umwe usigaye. Yari Bakame yari mu batwaye igikombe. Mugabo Gabriel yari ahari nawe mu batwaye igikombe. Aba bakinyi byo kutubwira nabo kugeza nawe nawe abo yari ifite mu matsinda ubu ngubu ikana batwara bakanayifisha gutwara igikombe cya champion. Kugeza kuri ubu ngubu nta n'umukiha gihari. Rutanga yari ahari. Asimburana na Irambo na Eric. Yego. Mutsinzi Ange yari ahari, Mukunzi Yannick mu gikombe cya champion ntabwo yahise agenda agiye batarakigeraho. Bimenyimana Bofis Karebu yari yaragiye, Muhire Kevere yaragiye, Mbondi Chris ntabwo mu gikombe yari arimo. Nahimana Shasiri nawe nuko. Shaban Hussein Chabalala yari ahari. Mugisha Gilbert yari arimo, Twagira Yezu Innocent yari arimo nawe yakinyeho gake ahita agenda. Habimana Yusufu na niwe yavunitse shampiyona itaranatangira. Hanyuma hakaza Twagira Innocent, Habimana Hussein, Yusufu, Usengimana Faustin nawe yari yaragiye Zambia. Nyandwi Saddam nawe iki gikombe amaze kugitwara uzi ko batwaye igikombe. Sezo yakurikiye bagera batumanya wa gatatu bahita bagenda nabo. Irambo na Eric nawe yagiye ejo bundi ajya muri Kiyovu. Mugume Yasini we yagiye rugikubita. Ismaila Diara nawe nuko. Niyonzima Olivier Sef nawe yagiye igikombe kimaze gutaha. Kwizera Piero nawe nuko. Nova Bayama, Mugisha Francois Master, Manishimwe Jabiri na Ndayisenga Kasim. Iyo ni imyaka ine vango abana bayigejeje mu matsinda. No, iyo ufashe abayifashe gutwara igikombe muri aba ngaba abari bari kuri front cyangwa se abatwa kutabari yetona harimo Bakame, harimo Rutanga, Manzi Tsiri, Mutsinzi Ange. Na Sefu birumvikana. Abandi biyongereyemo ni ba Urimwengu Jire, ni ba Sarupongo. N'abakinyi bakibongeyemo biyongereye kuri ba bandi baramaranye igihe. Iyi twari igikombe ivuye muri kimwe cya kane. None munsi Romario ndashaka kugira ngo umbwire. Uyu munsi duhere kugira ngo ikipe ya APR niyo champion. Ubona ko gutwara igikombe cya champion ntabwo bikiri inkuru kuri APR cyangwa se kubafana bayo. Donc barayishaka no ku rwego mpuzamahanga nkuru rw'igitabo mfite hano urakibona hano hanga yari sezo ya 15 ya CAF Confederation Cup. Ubu ngubu aho tugeze ni sezo eshatu zigiye eshatu ubwo tugeze kuri edition ya 18. Uyu munsi Jeff dufashe igitabo cya Saddam One dufashe kabisa dufashe Saddam afite igitabo barakireba uyu munsi. Turashaka kubona APR ku rundi rwego, turashaka kubona Rayon isubira hanga yariri, turashaka kubona APR ihura na Enyimba bari bari kumwanga. Kandi urebye Enyimba yatsinze Rayon Sport ibitego bitanu, rero ugasanga abakinnyi nibura rumaze igihe gito ni imyaka ine, uwari uri hejuru amaze imyaka 9-10. Roman, urugendo rwo kongera gusubira hangaha kugira ngo tuzagire ikipe ijya isubira hangaha n'izi mpinduka tubona uyu munsi, ikipe irasohora 2020 ejo mukora 2026 mu gihe andi makipe angaho usanga y'Enyimba nahoze ndeba nsanga mu bakinnyi bari kumwe na Rayo bakinnye na Rayo baracyafite mu bakinnyi 8 babanza uyu munsi ufite ni twibeshya guhora duhindagura cyane tukumva ko ushimye aho nashaka wasomye squad y'abakinnyi bageze mu matsinda kugeza ubu nta n'umusigaye mu Rayon Sport ntawe pe bakimara kugera mu matsinda bongeyemo Jire Urimwengu bongeramo Salpong Michael abona abakinnyi batanze umusaruro twabonye. Jire yatsinze ibitego yari afite ibitego 20 muri championnat, 9 yatsinze muri Sunrise, 11 yatsinze muri Rayon Sport. Yari afitiye karite ye idasanzwe yarazanye muri Rayon Sport kuko buriya mu bitego 20 yatsinze muri championnat. Ni bibiri byonyine yatsinze nyuma ya Surface. Ibindi 18 muri Surface. Iyi ni karite yarazanye. Salpong yatsinze ibitego 15 muri iyo championnat. Urabona ko bari bazanye abakinnyi bongerera ekipe umusaruro. Iyo baza kuba baragumanye iyo ekipe bakongeramo abandi bakinnyi bake mpamya ko Rayon Sport twari kuba tuyibona on another level iri consistent mu gutwara ibikombe. Rero hano mu Rwanda kugira ngo tuzabone ekipe nka Rayon Sport yari maze kugera mu matsinda, yego urabona ko bari bafite stability, bafite abakinnyi bafite maturity nabivuzeho, abakinnyi bakuru bazi icyo gukora bafite iyo maturity. Kongeramo abandi bakinnyi bakeya iyo baza kuba ari bo Rayon Sport ifite ubu ngubu twari kuba tuyibona
kurundi rwego iyo ushaka gutwara ibikombe icyambere no kugira stability muri squad yawe mu bakinyi bawe mu mikorere yawe iyo filosofi rero yo mutayifite oho usanga buri sezo ikipe itwara abatoza itwara abakinyi 10 yasohoye zanya abandi 10 Rayon Sport jwe n'abatoza bangaye kuva icyo gihe bararenga batanu about more than 5 ntago rero ushobora kugira stability udafite staff iri stable kuko amutozi yaza araza yigishe filosofie bavuge bati ntibyagenze neza nyuma yo mwaka umwe agende hazundi nukuvuga ngo ekipe irahora muri urwo nguru icyo gihe rero gutwara ibikombe biragoye kugira ngo iperforminge igere ku rwego abanyarwanda bayifuzaho ariko bageze muri quart de finale ya CAF Confederation Cup bifuzaga kurenzaho iyo bari bageze muri quart de finale ifare kwicara bakavuga ati ko bigaragara yuko tumaze kujya muri quart de finale niki twakora kujya mu tuharenge ariko imwe mu mpamvu ituma batabasha kugera hariya ni ya instabilité financière niba afite ubushobozi bwo kumaintain aba bakinyi babo niyo mpamvu Salpongo azavano ajye handi hanyuma uri mwe bose kubera ko financièrement ntibafite iyo stabilité kugira ngo babagumane iyo rero bigenda gutyo rero kugira ngo ikipe izatwara ibikombe yongere igere ku ruhando mpuzamahanga aho bayifuza biragoye ushobora kubaza uti APR kugira ngo igere hariya ni icyambere tugomba kuvuga navuga ngo kiza kuri APR ariko ni ibintu byumvikana bafite stabilité financière icyo ni kimwe umukinnyi wese w'umunyarwanda mwiza abarizwa muri APR yes mufite access igisigaye nuko bava ku rugo rwego rwa hano mu Rwanda bagafata indi level bakajya kurando mpuzamahanga nini APR duheruka kubona iperforming ikora mu ekipe zirenze ebyiri ngira ngo ni imbere ya 2010 nabwo banaheruka na Sekafa ni ekipe zigiye mujya muri Sekafa ikaviramo hafi cyane ubu ni ekipe udashobora gushyira ku rwego rumwe na Simba Yanga za Rayon why nibyo nakubwiraga ngo kugira ngo ekipe ibe nziza ifo kuri ngo hari abageze Rayon Sport undi twahageze mu buhe buryo niki twakora kugira ngo noneho tuharenge iryo banga twakoresha yageze ahantu igera muri demi finale ya 2022 ya CAF Winners Cup bi saison 2003 yego ifare gutekereza ngo tugeze aha ngaha ni gute no twahe muri nige rero mu makipe nka Mazembe yakoze cyane ihorayo hanyuma ku kinini na urebye wenda ushaka kuvuga ngo turi kuvuga ngo wenda ni byari byagurira ikipe yurebye kuri iki kintu cya stability wavuze ndabizi ko mwitsinda kugira ngo Rayon Sport yikarifiye yatsinze Yanga hano murabyibuka yego na Yanga nayo icyo gihe urabizi ko yari ifite instability financière urabyibuka GSM itarazamo nabo bagiye bari bafite iki kintu cyo guhora bahindagura cyane nabo uyu munsi basigaranyemo babiri nabo batabanza mu kibuga babiri hasigayemo kabwiri ni umunyezamu wa kabiri ndetse na Abdurashayib Ninja naba benshi abandi bose nta mukinyi bagifite kandi w'icyo gihe nabi bafite ariko uva icyo gihe bahise bagira stabilise iri financière abakinyi bafite uyu munsi sinatinya Romario we arayikurikira niyo kipe ifite squad ikomeye muri East Africa kare ka Sekafa udashyizemo wenda za Elmerek na za Al Hilal zo kubera ko zifite ukundi kuntu zibayeho nka Elmerek yo ntabwo apfa kuyipimaho ariko ukurikije uburyo bahise biregurupa bakaba ari kwiyubaka mbona ko Yanga bitabaye byanyu by'umupira ishobora kuzagera kuri mwaka kubera ko bubatse ikipe birinda bakugenda bakuramo umwe aragiye bakazana undi ariko apana bango mu gihe mwese bari kuri uyu munsi abakinnyi bose basigaye bifuza gukina muri Yanga kubera ko ifite amafaranga irahembera igihe ntabwo gifite ibirarane by'amezi atatu niyo mpamvu rero kakantu ka instability yaba ari financier cyangwa se administratif ushobora gutuma ikipe idindira na Yanga dore nayo nuko nguko nayo yajyaga yikarifiya kubera ko bageze kuri level kugira bakarifiya amakipe ane match imwe igahita igaruka bakongera bagasenya bakazana indi ariko ubu ngubu urebye uburyo ki bongiye kwisubiraho ntabwo ari nka bya bindi byakira baguraga abakinnyi batanu batandatu nabo narebye nsanga nabo nta hantu bari batane na Rayon Sport ariko uyu munsi urabona ko harimo ikinyuranyo mu buryo bwo kubaka ikipe good unzanye ahantu heza nanjye numvaga ndi busoreze kuri iyi ngingo niyo ni Yanga iduhaye urugero rwiza ko uyu munsi byibura yo ifite stabilité iyi ni Rayon Sport y'icyo gihe uyu munsi iri kutwereka iki
irimo nayo iri gushaka systeme nk'iyo ya Yanga ukurikije systeme Yanga yakoresheje kugira ngo ifite stabilité Rayon Sport y'umwaka utaha tuyitegeye ikurikije muvuma irimo irakora Romari bo nabonye barimo ragura abakinyi babakiri batoya baturutse mu equipe yatandukanye ku ruhande rumwe hari ikintu nshako sinzi uburyo ndi bubyumve abafana benshi bazi yuko umukinyi mwiza arutse muri aperi aruturutse muri Kiyovu wongo well bibaho ko ushora gukora umukinyi mwiza ariko binabaho ko ushora kubona umukinyi wizina ritaririzwi akazaga performinga akaba umukinyi mwiza ngaza gutanga urugero rutoya Emmanuel Mangwende aza muri Rayon Sport yaje atutse muri Aspor nta muntu wari umuze aza sangare Abuba ukina biragorana Abuba amaze kugenda Mangwende yarafatishije Mangwende babanje kumushyira 11 yes ubu ngo ari hehe ari muri Farama so ashaka ko ari umukinyi mutoya ufite izina ritazwi akaza akashobora kwa ya performing abakinyi Rayon Sport izanye sirtu baba no bana ntago bavuga ngo nabana baje guha Rayon Sport igikombe iyo ndeba d'abord imyaka yabo n'ubushobozi bwabo mbona ko Rayon Sport bashobora kuba arimo aratekereza projet ya long term which is good niba rero bashaka kuba competitive birasaba ko noneho bazana abakinyi nanone de calibre bafite iyo maturité bafite ubushobozi par exemple Mbilizi makuru twari kwikirana n'umwe mu bakinyi beza muri championnat y'u Burundi abakinyi nk'abare ni bo Rayon Sport ikeneye kuko twarayibonye muri iyi sezo yashize mu bibazo yagize ibibazo muri axe kuko hari bitugu na mediane yabo nta muntu wari stable na mu meneur de jeu ngo afite wana umuntu uri butange assiste zirenga 10 kuri sezo nawe uduheruka abakinyi nkabo ngaho ku gihe cya Shasir Yusef yaraje yaragiye kubikora Marerezi maragenda gusa narababahira muhungu anyogerezaga amaso y'inyuma narababaye yakoragaho ibihu for sure kuko yari umukinnyi ukinaga mu kibuga ukabona ibintu akina ni ibintu koko bimeze football bimuri so iyo ndeba Rayon Sport mbona abakinnyi ifite kuri ubu ngubu kurikije imyaka yabo hari barimo gutegura projet ya long term niba rero bashaka kujya muri projet yo gutwara igikombe bakeneye kuzana na ba bakinnyi ba donc de calibre numvise ko hari bikura nkota bibiri bizaza muri iki cyumweru abataka ni naho Rayon Sport ari kenye cyane nibazana nka basanogo ko n'umuri nabo baje tuvuga ko ari bikura nkota en fait nibyo nibyo ngiye kuvuga hari amasomo menshi Rayon Sport isezo ishize ikwiye kwiga ni nayo mpamvu uriya baba kwe kugira abantu babyazamo umusaruro n'ekipe ifite aba legends benshi bayikinye kandi bazi football bari bafite Batista buriya Batista by the way mubyibuke numwe mu bantu bafashe Rayon Sport mu gutwara igikombe cya 2013 yego yagiye azana bari abakinyi ba Jabel andi bose baraza biyongera kuri ba Cedric ya kuri Basefu yes Basefu icyo gihe ntabwo arari Basefu waje nyuma igiye berekana imyenda ubwo hari baramirize ariko ba Jabel ba jihadi yego naba n'isonga bari bakinyi urumva ba Savio yego baravuga abana bari mu isonga yes so barayifasha ikipe itwara igikombe ikintu rero navuga nuko Rayon Sport iyo ireba bakwiye gutekereza kuri icyo kintu yego hanyuma ukiri kuri icyo cya projet no teme n'iminota yacu tujyanye abafana ba Rayon Sport urabazi ntabwo kundi ikintu cyo gutegereza ngo wenda ngo bategereze igikombe sezo ebyiri eshatu nta jigo nta cyaba ubuyobozi buraza kubijera gute ibyo bintu ni pressure bafite cyane cyane mu bayobozi ni ekipe ikwiye gushaka abakinnyi ne bongeramo bashobora kugira icyo bakora bafite onana Imana imukundira akaba imvune ze zarakize akaba muzima ariko ni ekipe ikeneye abakinnyi benshi bagomba kugira nti ari ingingo jari umutoza mushyashya aje gutoza abakinyi abenshi baragiye abasigayemo nibo bakeya abatitire nibo bakeya so nkeka ko bitaza ntago bizoroha ntago bizoroha kuvuga ngo Rayon Sport iraje ihise itwara kijya gikombe nje ntago mbibona hafanga uri kwinjira muri iyo ngingo ari nayo wenda pfundo ry'ingingo yacu ari naho tugiye gusoreza
twabonye Rayon Sport ya 2019-2020 niyo yabaye ya 7 sibyo ya covid yego ya covid muri turuno ni nayo yari maze gutakaza abakinnyi bose twavuze ruguru cyatwahereyeho iyi Rayon Sport ya 2022-2023 ivuye ku mwanya wa 4 nayo tubonye itakaza nabo bayigejeje kuri umwanya wa 4 abenshi baragiye ni Rayon Sport imeze ite ahazaza 2022-2023 twitegeye bicye baracyari ku isoko abakiri ku isoko kimwe mu butumwa barimo gutanga ni nabo bakiri batoye n'abavuga ngo bashaka kuba ibintu by'igihe kirekire ariko niba bashaka kujya muri competition bakavuga ati none natwe turashaka guhatana byibuze igikombe cy'amahoro cyo twagitwara birasaba ko bazana abakinnyi bakuru donc abakinnyi bari competitive bazaza guhangana na Kigali bazaza guhangana na APR tuzuru ntiwayikura muri course ko yaragitwaye bazaguhangana na Kiyovu kimwe bwo bakoze kiza bazanye bakinye nka Eric n'umukinyi mukuru uzabafasha muri axe polyvalent bazanye mbirizi birakwereka ko ni sawa ariko kimwe mu byo bakeneye kinihuta bakeneye umunyezamu mukuru mukuru ufite qualité ufite experience ufite maturité umunyezamu wizewe yes icyo nshaka kuvuga maturité ni gute donc Rayon Sport agiye ibazo muri département izamu umunsi hakinyuje hakinyuriya rimwe nemwe bakora amadega atakagombye Rayon Sport agiye itakaza amarota menshi atandukanye kubera performance inconsistency izamu so bakeneye umunyezamu mukuru uri mwiri ufite maturité etuvuga maturité rero hari giye abantu twibaza ngo maturité ni imyaka no maturité ni umukinyi uri serious mu byakora ufite mentalité y'ibyo akora akaba ari serious akamenya ko agomba gufasha equipe aho rukomeye iminota iri kudufata sadangira ngo dusoza mu ijambo rimwe ni wowe ni Rayon Sport ubone ute umwaka utaha ni Rayon Sport ubone itanga icyizere cyangwa nkuko natangiye mbikubwira ntabwo ari Rayon Sport niteze ko nkurikije uko bimeze bashobora guhinduka aho nkurikije uburyo ihagaze ku isoko cyangwa se ihaho yavanye ku isoko n'iryo haho irindi risanze mu ikipe mbona ko bitamuje gutera pressure abafana ngo igikomere none ni cyacu ahubwo banze barebe icyo iryo haho rizakora bizabere fondation kugira ngo bubake ibizataha naho kuvuga ngo ni igikombe dushaka bizabatera pressure binabatera ubwo no kuba banashwana cyangwa se bakaba bavuta ubuyobozi nkaho uri kubabeshya navuga ko ni Rayon Sport izakina ishaka umwanya mwiza cyangwa se ishaka kugira ngo icyaze bano bakinnyi bato iguze bazayifasha mu myaka iri imbere good twari turi ku ngingo ivuga ati ubwo Rayon Sport iheruka gukora umweyo mu ikipe cyangwa se mu bakinnyi bayo byagezeho izengaruka niyo topic twari turiho narindi kumwe na Saddam Mihigo ndetse n'ubutumwa rwacu Romario kugira ngo reka tugushimire cyane kubw'umwanya waduhaye ubwo n'abareyo benshi ndabizi ibitekerezo byabaye byinshi nubwo tutabonye umwanya wo kubisoma ariko ntekereza ko tuzafata undi mwanya uhagije wo kubisoma turagushimiye cyane murakoze cyane ndagushimiye tuzasubira ku munsi wo kwa gatanu ikiganiro Man of the Match tureba noneho indi ngingo izabigezweho kuri uwo munsi na Jonathan Hazard ndabashimiye mwese mukomeze kunyurwa n'ibiganiro bya B+.